Kuri uyu wa kane nibwo Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yatangije ku mugaragaro imirimo yo kubaka uruganda ruzacukura gazi mu kiyaga cya Kivu ubwo yashyiraga ibuye ry'ifatizo aho ruzubakwa ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu mu murenge wa Bwishyura mu karere ka Karongi. Imirimo yo kurwubaka izakorwa na kompanyi yitwa Gazimet. Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yatangaje ko uruganda nirwuzura abaturarwanda bazatangira gukoresha gazi ikorewe mu Rwanda. Ibi ngo bizihutisha gahunda ya Leta y'u Rwanda yo kugeza amashanyarazi ku ngo zose ndetse binagiye uruhare mu kugabanya ikoreshwa ry'inkwi. Guverinoma y'u Rwanda yihaye intego ko mu mwaka w'2024 nk'uko twese tubizi ingo zose zituye u Rwanda zizaba zifite amashanyarazi. Uyu mushinga rero abaturage ba Karongi ndetse n'abanyarwanda bose uje kongera imbaraga muri iyo gahunda twiyemeje nka guverinoma. Ni inkuru nziza kandi ku baturarwanda twese kuba mu gihe kiri imbere uruganda nirumara kuzura tuzashobora gukoresha gazi yacukuwe mu Kivu cyacu. Iyo gazi kandi izanifashishwa mu nganda, nk'uko nabivuze, mu mashuri no mu bigo bya Leta bizaba bikeneye gukoresha gazi. Murumva rero abaturage ba Karongi ndetse n'abanyarwanda twese muri rusange ko uyu mushinga ari ingirakamaro cyane, kuko nk'uko mubizi ibiciro bya gazi birazamuka kandi bikazamuka tuyigura hanze. Uyu mushinga rero uje gukemura icyo kibazo ku buryo abaturage babona gazi ku biciro biboroheye. Turizera rero ko nk'uko twabyemeje ko umushinga uzamara imyaka ibiri ukaba wuzuye, mu myaka ibiri uzatangira kubona gazi ku giciro cyiza kandi ikoreshejwe iturutse iwacu hano mu Rwanda, hano Karongi. Ikoreshwa rya gazi kandi izadufasha byinshi mu kugabanya inkwi zicanwa. Gazi izacukurwa mu kiyaga cya Kivu izaba ingana na metero kibe hafi miliyoni imwe ku munsi. Izajya yifashishwa mu guteka, inakoreshwe mu nganda ndetse no mu binyabiziga binini cyangwa ibitoya, isimbura ibikomoka kuri peteroli, nk'uko bitangazwa n'umuyobozi mukuru wa Gazinet Stephen Tierney. Now the project itself will extract gas from the water in the Kivu. Umushinga nyirizina ni uwo gucukura gazi mu mazi y'ikiyaga cya Kivu. Iyo gazi izatunganywa maze ivanwemo izakoreshwa mu buryo butatu. Iya mbere izaba ari gazi ikoreshwa n'inganda. Bizatuma inganda zikoresha ibiti zigabanya ingano y'ibyo zakoresha. Indi gazi tuzakoramo ni izakoreshwa mu ngo abantu bateka. Tuzakoramo kandi gazi izagurishwa ngo ikoreshwe mu binyabiziga mu mwanya wo gukoresha ibikomoka kuri peteroli. Izasimbura mazutu, esanse, peteroli bikoreshwa mu modoka zaba iz'abantu ku giti cyabo, za bisi, imodoka nini n'izindi. Large fleet owners for trucks, potentially people like that are on the police force or the defense force in public vehicles. Ni inkuru abaturage bishimiye kuko biteze igabanuka ry'ibiciro bya gaze byazamutse muri iki gihe ndetse bakanayibona bibagoye, nk'uko bivugwa na Rutayisire Jean Baptiste na Mukarwego Madalena. Twari dutuye ducanisha inkwi y'amakara cyangwa se gazi duhenze, none tugize amahirwe ko ari byiza tujye kujya ducana gazi itaduhenze. Hari igihe tujya iwacu ku mubuga ntitunayihasange, bigasaba yuko tuza hano mu murenge wa Bwishyura kuyigaburisha. Ariko ubu kuri iki gikorwa cyatangijwe uyu munsi byadushimishije cyane, kuko mbona tuzajya tuyibona ku buryo buciriritse make kuko izaba icukurwa iwacu. Minisitiri w'ibikorwa remezo Dr. Ernest Nsabimana atangaza ko gazi uruganda ruzatunganya nitangira gukoreshwa u Rwanda rutazongera kugira ibibazo byo kuyitumiza hanze biruhenze. So iyi proje rero muri rusange izanye ibisubizo. So izanye ibisubizo nk'uko narindi mu mvuga muri energy, ntabwo igihugu kizongera guhura n'ibyo bibazo gutumiza LPG igenda izamuka ihenze. Aho no kuvuga ku gihugu nacyo kigiye kubona ubushobozi mu by'ukuri bwo guproduce cyangwa gutunganya iyi gazi izaba yitwa CNG. Gazmeth itangaza ko uruganda ruzuzura rutwaye amafaranga y'u Rwanda arenga miliyari 530. Ni umushinga uzafasha guhanga imirimo igihumbi kandi 80% by'abazayikora bakaba ari Abanyarwanda. Gazmeth izacukura iyo gazi mu gihe cy'imyaka 25. Bigenze uko byifuzwa mu mezi ane ya mbere ya 2024, gazi ya mbere izaba yageze ku isoko, aho 35% by'izacukurwa yose izakoreshwa mu ngo imirimo yo guteka. Afrodis Muhire, Televiziyo y'u Rwanda, i Karongi.